muri todi rwanda imibare yabaye myinshi abanyarwanda bikomeje kugorana na tutabeshyanye mbere rero yo guhaguruka Musanze twihinnye dukora kanama twibaza icyakorwa ngo intsinzi garuke mu rwagasabo bamwe bati ese dutabaze binego bya nyirakajumba mwene ryankombe wibwire nyina ngo mubyare maze akavukana ico muno wire by'icyoma abandi bati oya nibara nta munyarwanda ukibandwa tutese tubigere gute ku imana zazamwe nabera zikomeje kwabogamiraho aha niho twibutse ko mu nzira y'umunsi turi bukeza agakenye dore ko amateka mwavuga ko hambere ngo habaga ibuye ryahoraga ryizenguruka mu kirere rishakisha abahinzi mu gihe babaga bageze ku meza rikabatesha ibiryo bakiruka bagahunga ariko ngo nyuma yo kumwami Ruganza bimenye yaje kuza muri kano gace niko kuri kubita umwambirirwa hasi n'iryongera kuzenguruka ukundi tukibitekereza twanibutse ko kandi mu mpinga ya Ruganda hafi mu rwa Ruganza wari Ruganda aho muri Rusiga mu karere ka Rulindo ari naho Ruganza yimikiye karinga isimbura rwoga abanyamongo bari baranyaza u Rwanda aha hari werite nk'ikirenge cy'umuntu bivugwa ko ari Ruganza wahakanagiye ubwo yashakaga kurasa hakurya yaho ngo rutare rwari ruhare rutanga amazi bityo abaturage ntibicwa n'inyota none se mana y'u Rwanda dutabaye hambere kuri uyu munsi kwa buri hehe amateka y'Uganda ni ikintu gikomeye bise kuba yatutse kera agenda yajya ahantu hari umugezi akarasa hano abantu be babuze amazi yo kunywa akarasa amazi akaza arazamuka kugeza igihe abiririya arazajya hano ku kirenge arahicara aruhukira niba bahise ku kirenge cya Ruganda rero na n'ubu ngubu amagare nibwo nzikuyakurikira kubera ko nanjye kera njyaga I Kigali nkanyonga igare nkarijyaho ubu mbese na nyatuta nitwa ibwenda kandi ibwenda niho naturutse nzi kugira ngo ndebe amagare none kandi amahirwe yanjye mvugiye kuri radiyo abantu baje kunyumva araza no kukubona rwose umukerukeba bahita umukerukeba ibyo ni ibyo mu nzira gusakara agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda agace kasize ibintu byenda kujya mu buryo ni inzira muri rusange ushatse wavuga ko yakinywe n'ikipe imwe direct energy yo mu Faransa aho dutera ushuma twose twagerezaga gukorwa yahitaga itugarura shisha itabona iyo biza ko ari muri ruhago yereko yihari umupira nko kugira cya 90% iyi yanageze yerekura kabuhariwe la tour wegukanya agace ko ku munsi w'ejo mu rwego rwo gukomeza gukanga adversaire byose byaganishaga kuri butsinda aka gace gusiyi yaje kwibutsa benshi nyamugabo waje gutega n'abantu ko namari baseyuzuye ibishyimbo ari bumuhi igihumbi niko kubyicarira arabirya yivuye inyuma indara yuzuza arasendera ndetse umuhogo nawe ugeraho urengerwa n'ibyo bitonore uyu bwe yararimo asatira kwishyurwa nibwo yaje kureba mu ibasa asanga asigayemo igishyimbo kimwe ariko abura imbaraga zo kwasama na cyangwa kimire kubera kuzuza maze akajya akireba yanaga amaso ku inota amarira akamushoka ku matama cyanane wari hafi kuhagera gusa ntabwo ari we wenyine kuko na direct energy yo mu Faransa yakoze irakora ye ariko birangira abura kilometero ebyiri imbaraga zirashira burya ko wawundi aruhira wawundi nyine Israel Premier Tech yacungiraga hafi aho yaje kwiyandurira mayo jaune ndetse na etape byari mu muhanda The plan we also have a Moritz is gahunda nuko twari dufite Moritz nawe asigwaga amasegonda 25 yonyine bityo nawe yacungwaga yanagerageje kwiziga amasina akoresha imbaraga nyinshi nyuma rero yo kubona ko wambaye mayo jaune bya mucanze nahisemo kubyungukiramo tugira n'abantu bake ku murongo uwo ni umwongereza Peter Jospe Blackmore wa Israel Premier Tech wegukanya agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda 2024 akegukanira kuri Mont-Kigali uyu ni nawe wahise wambara umwambaro w'umuhondo kuko yarashoga amasegonda abiri gusa na self waje gushya kuri uyu munsi Blackmore watakiye mu kilometero cya nyuma yakoresha amasaha abiri iminota 12 n'amasegonda 18 uyu gusa yaje kunganya ibihe na Restropo Jonathan wa Porti Cometa mu gihe Ikan Destiov w'ikipe ya Astana yaje gusigwa amasegonda 5 nubwo ari wayoboye mu minota ya nyuma Blackmore akaba yegukanye agace ku munsi neza aho yizizaga isabukuru y'amavuko ye Thanks yeah I mean it's just an amazing birthday to Imani ishimwe ni isabukuru nziza kwegukana intsinzi ukanambara mayo jaune byiza birumvikana ko gahunda ari ukuyigumana ku cyumweru kandi ifite ikipe nziza izamfasha Yeah have a good team to help me Today, he's
bene wacu bakanyarwanda munyaneza Didier Mbappe yaje kugumana umwenda wushwe kora kurusha abandi mu muhanda hagati sprint intermediaire mu gihe umunyarwanda maneza bawe Eric Caradio yaje kuba 10 kuri uyu munsi asizwe amasegonda 53 akaba ayine waje kuza hafi aho ku rutonde rusange ariko umwanya wa 15 agasubira iminota 4 n'amasegonda 20 Blackmore ni uwa mbere nkuko twabikubwiye ahamaze gukoresha amasaha 12 n'amasegonda 25 kuri utu duce dutandatu tumaze gukinwa uyu arusha ikhan.steve wa Astana amasegonda 11 na Restropo Jonathan wa Porti Cometa amasegonda 11 mu gihe Leserf ari wambaye mayo jaune ari uwa kane akaba arushwa amasegonda 55 yose uretse maneza abaye ariko za hafi mu banyarwanda akurikiye na Masengesho Venker usigwa iminota 4 n'amasegonda 40 ni mu gihe kaba hariyo nk'uko abyivugira mu gisha Moise wa Java Innovatec ageze ku mwanya wa 22 arushwe iminota 11 n'amasegonda 38 ejo bundi yarushwaga amasegonda 7 yonyine kintu cyo nabwira abanyarwanda ni kimwe hano ahangaha turimo makipe 19 harimo makipe menshi tari yatsinda mu etape kandi akomeye cyane kaza Astana zirakomeye cyane ntabwo urabona mu etape kandi nako turakomeye cyane kandi etape nayo irakomeye ntabwo yabona mu etape uko zitegereje nako uko zitegereje kugira ngo tubone ko tuzatsinda etape ubwo ndikumva ko nako kizere kigihari kwese tudinye dutegereje ko dushobora gutsinda ejo cyangwa tugatsinda ejo bundi kuko twese ntabwo twari twatsinda mu stage kuko stage ni 8 kandi turi amakipe 19 birashoboka ko nako twatwara etape ari rusange abakinyi 69 nibo baje gusoza isiganwa ryari ryatangiwe na 75 nta gihindutse rero kuri wa gatandatu abo 69 akaba rero bareze kugaruka igicome ku isaha 5 berekeza ikayonza ni munzira y'urimo yatereje 58 ni Tour du Rwanda 2024 kuri IG Sports hamwe na burumwe uyu munsi n'ejo hamwe na burumwe none ni iteka ryose.